Eh eh eh, ego Mana, ubu se iri jwi rimbwiye ngo ndakuziye, ariko se ko numvise avuga nka Mayeri? Ariko ubundi ubu uyu mutindi Mayeri, ubundi uyu mwana ngiye nibaza icyo nazakorera. Ariko Mana y'Abisiraheli we, uwampa nkamubona amaso ku maso, Isa akaba yazamenya aho nakanyujije nagasyana n'igufwa ryarwo. Ngo amadayimoni abaho, niyo waba uri umudayimoni ntiwambasha we. Madamu, ubaye iki ko mvuye ahangaha ko nsanzwe urimo wizararanza, bigenze bite? Oya oya, nta, oya, nta, uranyuma. Nyamara ndakumvisha. Harya umbajije ngo iki? Nari nkubajije ngo ubaye iki mvuye aha? Oya, ntacyo. Madamu, urambeshya, ibyo nabyo ntabwo ndimo kubyemera, ko mbona uruhande rumwe amaso yatukuye nk'uwari uryamye, kandi nkaba nari nzi neza ko nsize wicaye hanze cyane urusenda rukwishe, bigenze bite? Nyine umwana, oya, nako nyine ntacyo. Aha. Se mukecuru, na n'ubu Mayeri ntabwo araza ko mushaka? Ubundi wa mwana we, ni uwakunteje, ni uwakuntumye, uwakuntumye umubwire ko ntaboneka. Ntuze ko cya gihe naje nkumva aravugiriza, ubundi uramubika, ubundi Mayeri wajya umubwira akaza ku muhanda. We, ibintera inzoka n'isesemi ntibijya bibura, nk'ibi byo biba bijya hehe? Mvira aha we. Ariko ubundi banza naranasaze, cya gicecuru ntabwo kirimo kunyumvara, kanse nongere muhamagare numve. Mayeri we, Mayeri, ngwino nkubwire mwana. Ni Mayeri se? Ni cya gicecuru kandi nibuke. Mana we, nyamara ijuru ryantobokeyeho, kandi ubugome ubanza ntacyo bubyara nk'uko njya numva abarokore babivuga. Ngiye hari ikintu nibaza, nimba abarokore ibyo bavuga ari ukuri, ubu ntabwo nshobora kuzasara. Ariko baranandogesheje hari si gusa. Ariko ubundi nongere nibaze, ka nyina wa Kamayeri karapfuye cyangwa kariho niko kari kundogesha umuzimu wa Mayeri? Ariko uko byagenda kose sinteze kwisubiraho. Mayeri n'umuzimu we nzawusya, nzawusya sha, uwakunyere umva nzawusya. Madamu, ko numvishije izina Mayeri bamuvugagaho iki? Izina Mayeri uryumvise hehe? Ariko madamu, ubu ugira ngo nzakwice, nzavuge nabi, nziyahure, ubundi nzakora iki? Ariko njyewe rero simbyumva, njyewe Mayeri. Iryo rira ryawe si ryo nshaka. Njyewe Mayeri. Maye, mvuye ko mvuye iwanyu numva unyitabira mu nzu turumbutse. Se kutavuga mwa? Meze bite kutarimo kuvuga? Karemyoje se nkaba mubuze? Umuntu rimwe ahindukiye ahita abura uwo bari kumwe. Ahe, ariko ubundi mada, igihe mba nakuhereye, ubundi mvuge igihe iki koko wambwije ukuri cyangwa ukarorera? Uru rugo urabona ruzahoramo intambara ruzageza ryari? Wagiye wumva ukaba umuntu mukuru, uburizwa ni igihe wahereye. Ariko we, bundi induru zihora hano aha ngaha n'iziki? Ndapfa gutabuka gata nkasanga hari amarira. Ariko mwagiye mureka kuburoga aho ngaho, igihe mwaburogeye ntabwo muba muhaga. Ndabura kuba narabuze Mayeri wanjye, namwe aho ngaho mukajwigira. Ariko ingo z'iki gihe nazo zarananiye. Ese gushaka kw'iki gihe ni uku nguku zisigaye zimera? Ariko mugabo, wowe nta kintu wazajya ubwira uwo muntu wirirwa urira ako kanya. Njyewe. Ngira umugore, ngira umukobwa. Ma, uhora urira buri munsi, ntacyo urabona. Ubu nta kintu washyize mu kanwa, ntago wariye. Ntacyo ndabona se, nawe uje uvuga nka mushiki wawe. Ngira ibyana by'uriya mugabo, ngira n'ibyo nabyaye, ubundi naruhiye iki koko? Ariko wirira, ntacyo urabona. Ariko Mana yanjye, ntacyo ndabona koko. Japu, madamu, ibyo mbonye urabibonye? Ntabyo mbonye.